Tugaruke ku nkuru y'imikwa rya Musenyeri Balthazar Ntivuguruzwa umwepiskopi mushya wa diyoseze ya Kabgayi byabaye kuri uyu munsi muhango wanitabiriwe na Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda inkuru irambuye turagezwaho na Jean-Claude Mutuyeyezu ku isaha ya saa sita n'iminota irindwi nibwo Musenyeri Balthazar Ntivuguruzwa yari amaze guhabwa inkoni y'ubushumba bwa diyosezi ya Kabgayi. Musenyeri Simaragde Mbonyintege wayoboraga diyosezi niwe wayoboye umuhango wo kwakira uyu musenyeri mushya. Musenyeri mushya wa diyosezi ya Kabgayi Balthazar Ntivuguruzwa yashimiye Papa Francisco wamutoreye kuyobora diyosezi, yizeza ubufatanye n'abandi mu gufashanya mu iterambere ry'abakristu mu byaroho no mu buzima busanzwe. Bimwe mu byo azibandaho bikubiye mu bitekerezo bikurikira: ni uguhugura abakirisitu mu buzima bwabo bw'ukwemera. Muri urwo rwego ndifuza ko muri diyosezi yacu ya Kabgayi haba ishuri rihoraho rihugura abakirisitu. Ingingo ya kane ni ugukomeza kunoza imicungire ivuguruye y'umutungo ku nzego zose zigize umuryango w'Imana. Perezida w'Inama y'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda Antoine Kardinali Kambanda yashimye ibikorwa by'iterambere byaranze Musenyeri Simaragde Mbonyintege mu myaka 17 amaze ayobora diyosezi ya Kabgayi kuko byagize uruhare mu mireho myiza y'abaturage muri rusange n'umukristu by'umwihariko. Nyiricyubahiro Musenyeri Simaragde, ndagushimira ko urangije neza umurimo Kiliziya yagushinze wo kuyobora diyosezi ya Kabgayi. Gukunda isengesho no kugira umuhate byatumye utinyuka kongera no guhanga ibikorwa by'iterambere rya diyosezi twumvise kandi tubona mu maparuwasi, mu mashuri, mu mavuriro. Hano nk'inama y'abepiskopi mu Rwanda ntabwo twakwibagirwa n'iriya nyubako nshya ku Ruyenzi witangiye tuzahora tuyikwibukiraho. Abakristo Gatolika bo muri diyosezi ya Kabgayi bifuza ko bakurikije urwego diyosezi imaze kugeraho mu iterambere, ubuyobozi bushya bwayo bukwiye gukomeza kwita ku bibazo by'ubuzima busanzwe ndetse n'iby'ukwemera. Abakristo nibakora urugendo rurerure bajya gushaka Yezu, bajya gushaka abasengera, byaba mu kimwe mu bizakomeza gushyirwamo imbaraga, ndetse n'ahari za paruwasi zikomeza kwegereza abakristo za santarari ndetse na za sikirisare, ariko bakagira n'umuryango remezo aho kiliziya ishingiye n'umuryango nyirizina, gukomeza kwita ku muryango nyarwanda, gukomeza kwita mu muryango wa diyosezi ya Kabgayi, haba ku bakristo, haba ku bemera bose, kugira ngo umuryango roho nziza ibe mu mubiri muzima. Dufite ibibazo byinshi bibangamiye abaturage, harimo ibibazo by'imirire, harimo ibibazo by'imiturire, harimo ibibazo by'ubuzima, ibibazo byo kubona mituweli do sante ku buryo bugoye kuri bamwe. Ibyo byose bikitabwaho kugira ngo roho nzima ikomeze gutura mu mubiri muzima. Mbonye Musenyeri mushyashya, ngiye mfite n'amahirwe naramuhereje, ntumuhereza nkiri umukobwa. Iterambere n'ubundi azakomeza ni iry'amashuri, atera iterambere kwa muganga n'ubundi hazamure hazamuke. Nibikorwa remezo dukeneye imihanda hariya ijya ku Kamazuru izamuka ijya Gihuma. Minisitiri w'Intebe Dr. Duhangirente uhagarariye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda muri uyu muhango yagaragaje ubushake bwa Guverinoma y'u Rwanda mu bikorwa by'iterambere ry'abaturage muri rusange, kandi ko iterambere ritagerwaho hatarimo abafatanyabikorwa bakomeye barimo na Kiliziya Gatolika. Iyi diyosezi yakomeje gutanga umusanzu ukomeye mu iterambere ry'inzego zitandukanye, cyane cyane uburezi, ubuvuzi, ndetse nk'uko Musenyeri ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru bigarutseho, n'izindi nzego zizana impinduka nziza zigaragara mu mibereho y'Abanyarwanda. Nk'uko mubizi, Guverinoma y'u Rwanda ifite intego yifuza kugeraho muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere, kandi izo ntego izifatanywamo n'abafatanyabikorwa benshi harimo na Kiliziya Gatolika. Nk'uko twakunze kubivuga, Kiliziya Gatolika ni umufatanyabikorwa mwiza mu iterambere ry'u Rwanda. Ibi byose tuvuga by'iterambere ntabwo guverinoma yabigeraho yonyine, niyo mpamvu ngira ngo nshimangire ko hakenewe ubufatanye bw'inzego zinyuranye zirimo Leta, abikorera, imiryango itari ya Leta, amadini n'abaturage muri rusange. By'umwihariko, Guverinoma y'u Rwanda irashimira uruhare rw'amadini n'amatorero mu kubaka umunyarwanda ushoboye, umunyarwanda wubaha Imana, uharanira iterambere, amahoro n'ubumwe, kandi wubahiriza inshingano ze na gahunda za Leta.
Minisitiri w'Intebe kandi yanibukije ko abanyamuhanga by'umwihariko n'abaturage muri rusange bakwiye gukemura ibibazo bijyanye n'imiturire ishyira ubuzima bwabo mu kaga, bakirinda ibiza kandi bakarwanya imirire mibi. Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa ubaye umushumba wa Diyosezi ya Kabgayi yari asanzwe ari umuyobozi w'ishuri rikuru Gatolika rya Kabgayi Iseka. Umwepiskopi mushya wa Diyosezi ya Kabgayi Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa amaze guhabwa inkoni y'ubushumba bwo kuyobora Diyosezi igizwe na maparuwasi 29, akaba ari umwepiskopi wa munani ugiye kuyobora Diyosezi. Jean Claude Mutuyezu, Televiziyo Rwanda, i Kabgayi.